hari umwana nakuye ku muhanda urumva wambye ni burebude urumva umuhungu w'umusore mwiza pe mwiza rwose ngiye kumugira sheri none hari abantu bazi iyi nkuru urumva twe twasohotse hariya ku gisozi usa n'ujya kwa Gakire ndi kumwe n'abashuti banjye nyine twiyicariye tubona umusore nyine araje umushuti wanjye umwe niwe wagiye hanze nyine aramubona kubera ko nawe agira umuhungu amubwira ibibazo bye ukuntu bamuzanye bamukuye ku nkombo baramuzana uwamuzanye ahita akuraho telefone ageze Nyabugogo ibibazo umuhungu rero ngo aba mu muhanda igihe kingana n'icyumweru icyo cyumweru rero icyumweru ngira ngo kirengaho icyo cyumweru rero nyuma yaho nibwo twahuye nawe manange mu by'ukuri nyine yaramurebaga noneho pe amaguru ye ni manini ariko yarakubwiraga ngo ayo maguru ye yabaye manini kubera kurara mu muhanda umuhungu turavuga ati nta kibazo twahise tumugurira ibiryo aho ngaho twari twasohokeye ewa nararya koko nk'umuntu udaheruka kurya kuko yatubwira ko iyo minsi yose ayimaze atariye gusa babaho nyine kuko waranarebaga yaje yifashe nk'uku nguku mu nda nyine ukabona n'umuntu ugiye nko gupfa nyine ndavuga ati se yaratubwira ngo tumuhereze itike agende asubire iwabo ku nkombo byari nka saa yine z'ijoro ndavuga rero nta modoka wabona reka tugutware ugende ujye kurara mu rugo noneho ndavuga nanone aho kugira ngo uyu muhungu asubire iwabo n'ubundi ko yaje gushaka akazi uwakamuhereza ariko nyine twaranye dufite ubwoba urumva abakobwa bararanye n'umuhungu mu nzu twararanye mu nzu akaza kudusahura n'ibyihebewe noneho ukuntu n'abagabo bashaka gutera nabo arabikora hello guys mwiriwe mumeze neza abandi mwaramutse bitewe n'aho uherereye ni Diana nk'uko mumaze kubimenyera ndi kumwe na Shamimu amahoro y'Imana bane namwe twagarutse kubaganiriza mukomeze mudushyigikire mukore subscribe like comment murakoze na share tayibagiwe Shamimu umeze neza umeze neza makuru wowe makuru ni meza imbehe meze nabi nyatari akavura kari i Kigali urakabona gute akavura kari i Kigali ko nta kintu gatwaye cyazarigiye kakubuza kujya ahantu ukumva warika ugashami hari ikintu ushaka kukubaza urabona nkaza wenda reka tukiganireho urabona nka kuriya bari abantu bo ku muhanda nyine basaba haba abana cyangwa se aba mama wabo hari n'abagabo basaba nyine umenya gute umuntu wafasha ushaka kumenya umuntu ufasha rero ntabwo byoroshye kwa kumva ariko njye igihe kinini iyo ngiye gufasha umuntu mfasha nk'umumama ufite umwana mbona ko afite ikibazo mbona bikwiye kumva hari abapapa bicaye nta maguru nyine bariya abantu ngiye mbona bakeneye ubufasha gusa hari n'igihe ubona nyine umuntu muzima arahagaze nyine ari gusaba kwibaza ntabwo biba byoroshye nonese ubwo umuntu ntabwo ashobora nko kwifata agashyiramo akaboko nabyo bijya bibaho iyo yagashyiraho umugongo cyangwa se akicara nk'ariya mu mujyi agasaba nabyo bibaho ngewe nyine niyo mpamvu nkubwira ubundi njye ahanini mfasha abamama nyine iyo nciye nk'ariya ku mama nkabona afite nk'umwana ufite nk'ikibazo kigaragara kumva sha ntabwo nyine namucaho keretse wenda ntafite ubushobozi ariko iyo ufite ubushobozi ndagufasha pe ok nanone akenshi hari igihe usanga bano bana bo ku mihanda nyine arimo arasaba noneho akakubwira yuko nta babyeyi afite nyine ukabona yuko n'ababo bafite hari abana baba baranani iwabo bakava iwabo bakavuga ati kanjye ku mihanda ya Kigali nyine hari ukuntu baba bafite niba nabyita ngo iki nyine akabivuga ukabona yuko nyine ari umwana ubabaye hari n'abandi bantu bamubwira hari nk'umwana uva nko mu cyaro kumva akaza aje i Kigali ugasanga nari nk'umuntu wiriye iwabo wamuzanye avuga ati agiye kumuha akazi hari abantu nyine baba batari abana beza yamuha nako kagenda kamunanira ukabona mwirukanye gutyo nyine umwana akabona nta yindi shusho afite akavuga kajya hariya njye gusabiriza basi mbone nako gatike
nsubire mu cyaro ariko hari na mwana avuga ati njyewe mu rugo wapi ntago nyine nshaka kuhaba cyangwa hari n'ibindi bibazo ukabona jari ako abantu benshi babaje hariya ku muhanda no kuri baba bakeneye ubufasha hari umwana naba batabukeneye ariko akamubwira story hari umwana nigeze kubona ku muhanda kaki nyine araza arantakira koko ubona yuko ababaye ndavuga kano kana byese ndabona nyine nta n'amafaranga nari mfite ariko nyine ducyana nari mfite naravuze reka nshake nk'ikintu muguriramo none se ndavuga ngo reka nshake nk'ikintu muguriramo noneho ndavuga se umuntu twari turi kumwe ahita ambwira ati ariko ntugapfe guhereza abana amafaranga nyine arabimbuza mwumva ndavuga mpita mubwira ariko uzi yuko iwanyu mazi sinabibonye ko mwatetse kuko yarambwira ngo mugure irindazi sinabibonye ko mwatetse tugende mutwari wa umwana yarirutse aransiga oya ubwo ejo bundi sinababwiye ukuntu twahuye n'umumama byari nka saa sita z'ijoro umumama ahetse ukumva aratubwira ati ubu tuvuye kwa muganga mutubabarire mudufashe iki ni ibiki noneho nari ndi kumwe n'umukazini wanjye ahita amubwira kandi ni uburi kunuka inzoga yari yasi ni umuntu unsomeje nyineze ndamubwira oya mwihoreye niba utari umufashe muvugisha amagambo menshi uri kumva kuko hari nk'igihe umuntu aza kugusaba ugasanga nyine aho kugira umufasha ubwo uri kumucunaguza ndamubwira sha mwihoreye niba utari umufashe nyine muvugisha amagambo menshi ariko uzi yuko ushobora kumuhereza reka nkubwire uzi ko ushobora kumuhereza n'ayo mafaranga akaba ari yo ajya kunywera akaba yarashiriweho ubwo aje gusaba yandi nyine ngewe umumama naramubonye mpita avuga yo dise arababaje uri kumva noneho ndamubwira basi reka tumugurire agafanta hariya anje arambwira ati ariko shamimuwe ntaguze ahantu ho muri iyi Kigali anje aravuga none se uwo mwana niwe urwaye nyine amubaza ngo niwe urwaye arwaye iki se ngo baramugonze ngo afite ibipfuko turamubwira ati turebe aratwangira nyine baramuhatiriza ati katurebe nyine tugufashe kera azamuye igitenge nyine kwa kundi baba borosheho gutya azamuye igitenge asanga ntabwo ari umwana ahetse serious nyine nahise mvuga ati abantu basaba nyine kenshi baba bafite amayeri pe menshi cyane kandi baba bari kubuza amahirwe abakeneye ubufasha noneho hari n'ugusaba nyine wenda nta kintu wifitiye wakimwima akagutuka ni ukuri reka mubwize ukuri bariya abantu basi n'ubundi kariya nari nakabonye ko nta kintu kari bumereze nyine ugasanga hari igihe ubwira umuntu uri kumva nk'igihe nk'umuntu aza kugusaba ukamubwira ati rero ngwino nguhe akazi ukore hanyuma mwishyure ubone ngo ya ngewe niba umfasha niba utamfashije ubireke kandi ukabona nyine ntabwo wafata umuntu w'ikigo ngo ngwino ujye kumfurira cyangwa nkorere ibi uri kumva hari ukuntu nyine umuntu aza kugusaba ubufasha sibyo ukavuga ati uyu muntu ndabona ashoboye kino kintu reka muhe akazi agikore hanyuma mwishyure nyine areke gukora ndeke kumufasha gutyo babona nari kumuha nka senkisa kandi yari nko kunkorera nkamuha nk'ibihumbi bibiri cya bitatu nkamubwira ati noneho wowe ngwino ujye kunkorera bino bintu mwishyure uwo muntu usirongera ukamubona ntumenye naciye ujya kumva ukabona abashaka iby'ubuntu urumva abashaka iby'ubuntu ariko nanone ntabwo wakirengagiza ko haba hariho abantu bababaye hariho abantu baba bakeneye ubufasha ariko bakicirwa na babandi batabukeneye batabukeneye ariko nyine baza kubwira se umuntu se kukubwira ati tugende basi ngaburire hari n'ukuntu umuntu wenda abona imodoka agahita ashaka ikibazo aho hafi imodoka yaparika agahita aza agahita wamfashije hari ukuntu umuntu akubwira ngo basi ni icyo kurya uri kumva ukavuga ati ibyo kurya mu rugo birahari ntabwo uyu muntu namwe n'ibyo kurya niyo ataba ari umuntu niyo yaba ari undi muntu nyine wabimuha ukumva akaza uje nko kumuha ibiryo ukamwicaza nko mu nzu ukajya mu gikoni kuzana ibiryo ugasanga ari gukurura akamashini ugasanga ari gukurura agatelefoni ye biba nyine ubu ngubu aba atagenzwa na kame ntabwo aba yaje gusa ahubwo aba yaje kugira ngo akwiyegereze cyane hari sisita akwereka ibibazo byiwe noneho wowe umufashe kuko ntabwo wowe watekereza yuko ari bukwiye hari umusita wanjye umusita wanjye witwa Debora zanyica Debora nyine ubundi uwikimubona ubona ari umuntu wigirira impuhwe nta muntu utajya umubeshya n'abantu bano mu rugo bose barabizi Debora ahura n'umuntu aramubwira ati basi mbabarira n'ibyo kurya ibiki n'ibiki Debora ati ni ukuri ngwino twigendere aramujyanye nyine mu rugo amwicaje muri saro ajya kuzana ibiryo
shogeye karajyanaga kukivuga, ajya kuzana, ajya kumuzanira ibiryo. Noneho Mm-hmm. agiye mu gikoni, brada we wenyine asohoka, asohoka mu cyumba, aje muri salo, ajya kubona abona umuntu arahagurutse arimo arabinguruka gutyo. Abahamagaye nyine, uwo brada we yitwa John, ahamagaye John, ahamagara Debora. Si Debora, uno muntu uri muri salo ameze ati, sha John, mbabarira, umuntu umureke ngiye kumuzanira ibiryo, arashonje akeneye. Ati wagisazi wowe, bazakwiba n'intebe bazitware. Nasoni, umuntu se niba ashaka ibiryo ari guhaguruka arunguruka arunguruka mu biki? Nyine ntabwo aba yazanywe na kamwe, urabyumva. John barahagurutse aramubwira ati, se nyine aza muri salo amusanga, amutse amakuru ni meza, ndashaka umuntu, mfite inzara, nkeneye ubufasha, iki n'iki. John arangije yitaba telefoni aravuga ati, afande ndaje gatoya. John ajya mu cyumba agiye kuzana sharijeri, umugabo yarirutse. Twagiye kumva twumva urugi ruri kubise gusa. John arangije aravuga ati, kumbe yari n'umugabo. Yari umugabo, yari umutipe. Nta kibazo na kimwe rero. Niyo mpamvu nyine abantu tudafasha, ni ukuri ntimukaturenganye. Kumenya umuntu ukeneye ubufasha ni ikintu gikomeye. Oya, ariko wajya ufasha wa muntu ubona nyine ko akwiriye ubufasha, akwiriye ubufasha. Ariko utagiye kuvuga ngo uyu nguyu ngo daya. Hari igihe umuntu aza akagutakira, uri kumva nyine, hari n'uba yahuye n'ikibazo mbese. Rega hari umuntu uza kukubwira ati, mfasha nkorera ibintu nyine, akagusaba nk'ibintu wenda utashoboye. Ariko da hari igihe umuntu azakubwira ati, basi mbabarira, umpe ibyo kurya. Afite tageti yo kukwiba. Uwo muntu ugusaba ibyo kurya uzi ko ubifite, bimwima nyine, ntabwo upfa kubishobora. Nyine ntabwo bishoboka. Nyine aje kunsaba ibiryo araho ngaho, nabimuhereza pe. Ariko kuvuga kubimuhereza akakwiba, hari umwana nakuye ku muhanda. Urumva, umuhungu w'umusore mwiza pe, mwiza rwose. Ngiye kumugira sheri none. Hariho abantu bazi iyi nkuru, urumva twari twasohotse hariya ku Gisozi, usa n'ujya kwa Gakire, ndi kumwe n'abashuti banjye. Nyine twiyicariye tubona umusore nyine araje, umushuti wanjye umwe niwe wagiye hanze. Nyine aramubona kubera ko nawe agira umuhungu, amubwira ibibazo bye, ukuntu bamuzanye, bamukuye ku nkombo baramuzana. Uwamuzanye ahita akuraho telefone ageze Nyabugogo. Ibaze umuhungu rero ngo aba mu muhanda igihe kingana n'icyumweru. Icyo cyumweru rero, icyumweru ngira ngo kirengaho. Icyo cyumweru rero nyuma yaho nibwo twahuye nawe. Mana yanjye, mu by'ukuri nyine yaramurebaga. Noneho pe amaguru ye ni manini, ariko yarakubwiraga ngo ayo maguru ye yabaye manini kubera kurara mu muhanda. Umuhungu turavuga ati, nta kibazo, twahise tumugurira ibiryo aho ngaho twari twasohokeye. Wanararya koko nk'umuntu udaheruka kurya, kuko yatubwira ko iyo minsi yose ayimaze atari. Gutyo babaho nyine, kuko waranarebaga yaje yifashe nk'uku nguku mu nda nyine, ukabona n'umuntu ugiye ngo agupe. Nyine ndavuga ati, se yaratubwira ngo tumuhereze itike agende asubire iwabo ku Nkombo, byari nka saa yine z'ijoro. Ndavuga rero, nta modoka wabona, reka tugutware ugende ujye kurara mu rugo. Noneho ndavuga nanoneho, kugira ngo uyu muhungu asubire iwabo, n'ubundi ko yaje gushaka akazi, uwakamuhereza. Ariko nyine twaranye dufite ubwoba, urumva abakobwa bararanye n'umuhungu mu nzu. Nararanye mu nzu, twarararanye mu nzu. Gusa nyine twaraye twafunzeho, twagize ubwoba, tukavuga ati, uyu muntu ashobora kuba ari marine akaza kudusahura nijoro. Turamufasha nyine araryama, sha buracya. Noneho ukuntu yatubwirizaga ijambo ry'Imana, ntabwo wabyumva. Ndavuga ati, uyu mwana rero kubera ko na mama ajya akunda gusenga, reka amwoherereze mama, n'ubundi nawe abakozi afite ni bake, ntabwo wagira ntabwo azabura icyo amukoresha. N'ubundi kubera ko twari tugiye kumufasha, ndavuga ati, reka mwoherezeyo azajya kumufasha, nzajya nanjye mufashirizayo. Ariko nawe hari icyo yafashije mama, ndamwohereza, mwohereza mu rugo. Muri iyo minsi yaragiye yitwara neza. Ukwezi kwa mbere ndamwishyura, ukwezi kwa kabiri ntabwo yakurangije. Urumva bari bamaze kumwizera nabo, bakagira ati, umwana ni umwana mwiza. Aho mu rugo yahise ajya gusenga, ajya muri korari. Ajya muri korari akajya aririmba. Azaho rero ariba, akusanya
ari barateguro nyine urumva yari ya nyine abantu benshi noneho atira haraba aban harabandi bakozi nyine baduturanya abatira ama telefone ya buri mwaka abatira telefone buri mwaka amatira telefone arigendera abantu benshi noneho basigaye banaho noneho bamuhamagara akababwira ati umva mundeke nagiye rega Jesus umekana bibo akabibwirira ati nagiye kare noneho kubera ko bari bazi ngo yagiye kusenyera yari yigize umuntu w'umurokore bavuga ati twabonye umwana mwiza ukagira ngo yagiye kurusengera uko umuhungu yagiye kare ubu rero urumva nanjye nta muntu ushobora kongera gufasha ngo shada ntabwo wabishobora oya birashoboka kuvuga ngo nta muntu uzongera kongera gufasha sha birashoboka cyane kubwira umuntu se ari usibye no kuvuga ngo umuntu ngo bari abantu oya namufasha bitewe ariko nago namufasha ngo nongere mutware mu rugo nubwo bakongera no kubyemera ibyo bityo noneho kongera kubyemera noneho ngo mukuye ku muhanda sha abantu nyine basaba basaba badakeneye ubufasha n'ukuri ingeso bayicikeho bakore bizaza bizera imana basenge bizaza ariko ibintu byo gusaba nakuri ntabwo byagutunga ibintu by'ubutubuzi n'ukuri babireke muza ngo dukore bizaza yego mutubwire namwe ko mubyumva mutubwire muri comment nuwuhe muntu ukwiriye ubufasha bitewe n'abantu bose basaba mu muhanda ninde ukwiriye ubufasha ese bariya abantu bo ababyeyi bohereza abana babo kujya gusaba byo birakwiriye nabyo mutubwire shamireka dusoze rero mwakoze kubana natwe gusa nanone abantu bashaka gutera makeup abantu bafite ubukwe abantu bafite graduation bafite anniversary bashaka kujya shuti bafite ibirori nyine bitandukanye bashaka gusohoka muze mugane Celine makeup abafashe n'abantu bagiye gukora ibiganiro muzajye muza musa neza nyine ariko se mwaza kwa Celine makeup aba akoresha TikTok yitwa Celine makeup na Instagram ni Celine makeup ego na nimero ziwe turazandikaho ngaho hasi urikumva turaza kuspinningaho muraza kuzibona akorera Kabeza icyapa cya keke 140 taragera ku isoko yego muze mu mugane abakorera neza murabibona ko dukeye murabibona arahindura n'abandi bantu bose bashaka ko tubamamariza abantu bacuruza ibintu bitandukanye n'abagabo n'abagabo bashaka gutera makeup nabo barabikora arabikora nk'abantu bagiye gukora indirimbo bagiye kujya muri clip abahanzi bafite indirimbo baze bamugane abafashe ibintu byose abafashoni nabo abamodo tumenyane abamodo se ni karibu nyine mwese ingeri zose arabafasha murakoze cyo cyo